Muraho mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka Imana Nyiringabo abahe umugisha abarinde. Uwiteka Imana Umwami Nyiribihe abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uwiteka Imana Nyiringabo ise wifite imyuka byose abarebe neza abahe amahoro. Mbanje kubashimira nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima bavandimwe, ibiganiro bijyanye n'umwuka byubaka bugingo mwarabikunze. Ntabwo nshobora kubabwira mu magambo uburyo byankoze mu bugingo. Ariko gusa mu ijambo ritoya wenda ryabumvisha uko nabifashe, byatumye mu muhamagaro ndimo mu gihe cyanjye mu buryo Uwiteka yagennye no mu murari ndimo ikibi cyose kizakurikira nyuma kuko kitazabura gukurikira nabyo mbibabwire, nzabasha kukihanganira kuko nasanze mu isi, kuko muri kino gihe nsanze mu isi harimo abagifite inyota y'inyigisho z'umwuka. Ikibi cyose rero cyazakurikira nyuma nzakihanganira nishimye nezerewe, kuko n'ubundi niyo muzanga cyari kuzaza. Ariko noneho hari abo cyakoze mu bugingo, hari abo kimaze guhindurira ubuzima, hari abo cyabereye urumuri rwaka mu mwijima turimo hano ku isi. Ni ukuri Uwiteka Imana Nyiringabo abahe umugisha mbibasabiye mbivanye ku mutima. Impamvu mvuze ngo hari bibi bizakurikira, ntabwo ndi inkotsa ivuga ibibi gusa, ahubwo ni uko mu muhamagaro wanjye inshuro zose nabayeho n'izo n'inshuro ndiho uyu munsi, namenye ntashidikanya, nzi ntashidikanya yuko uzaza avuga icyiza gituma abantu bahindukira bakava mu nzira y'uburyo bw'ibi bintu, ari naryo zina ry'iki kiganiro. Iki kiganiro cy'uyu munsi cyitwa So System de Choses, cyangwa se uburyo bw'ibi bintu, uburyo bw'imiyoborere y'iyi si muhagazemo. Uko bikora ni uko uje avuga ukuri mu muhamagaro we yoherejwe na se umubyara Uwiteka Imana Nyiringabo Data wa twese. Nibyo koko tubanza kugira igihe kimeze nka honeymoon cyangwa nka rine domiyeri cyangwa ukwezi kwa buki, tukigisha ibintu bikaryoha bikamera neza, hanyuma igihe cy'umwijima kikazakurikira ari nacyo gihe cyacu cyo gutaha tuva mu mubiri dusubira mu rugo. Hanyuma aba mbere bagize inyungu muri ibi bintu akenshi ni nabo baba aba mbere mu gutera ibuye wa wundi wabahaye za nyigisho. Ibyo ntabwo bitindaho, mwarabyigishijwe ko bitwa abahanuzi bose ndetse n'uwitwa Yesu Kristo, uburyo yabayeho n'uburyo yishwe byose bigaragaza iyo nzira, uburyo bw'ibi bintu cyangwa uburyo iyi si iyobowemo uburyo ikora. Rero ni mu gihe cyanjye cy'ukwezi kwa buki ndigisha inyigisho zigatambuka, ariko igihe cy'umwijima nikigera nibuye bazarihindura umwanzi wanjye, nitaka barintemereho n'umwuka mpumeka bawugire muke.
wundi kandi nta wunukiriho twese kuri isi ngira ngo murabona uwo duhumeye kuko ungana. Gusa ndagira ngo mubwire yuko kuba izi nyigisho hari abo zahinduriye ubuzima byanyeretse ko mpagaze mu muhamagaro wa data wanyohereje kandi niteguye kuzawuvamo mbabajwe ariko nishimye. Uwiteka azabayobore muri icyo gihe kandi azabagumane kandi tuzongere guhurira hakurya twishimye ko twarwanye intambara nziza ikwiye. Basabiye umugisha uvuye ku mutima, uvuye kuri roho, uvuye ku bugingo. Uwiteka abaha umugisha. Iki kiganiro cyitwa So System de Choses cyangwa se uburyo iyi si iyobowemo, uburyo bw'ibi bintu mureba, uburyo bwabyo. Mwana w'Imana, uhagaze hehe? Uhagaze kuki? Uri mu kihe giheze? Se uri mu wuhe muhamagaro? Mwana w'Imana, wizeye Imana uciye mu idini, ariko iryo dini niryo bahereyeho bashyiramo ikinyoma, bakwigisha inyigisho zituma utimenya, ahubwo ugomba kwizera bakanakubwira ko byose byarangiye nta kibazo ufite, ariko bwacya bakanakubwira kongera kwihana buri munsi, nyamara ibyaha hari wabipfiriye kandi byararangiye. Ibyaha uwo yapfiriye ni ibihe? Ibyo wihana ni ibihe? Uburyo bw'ibi bintu bwakubwiye yuko umuntu umwe yakosheje hanyuma abantu bose bakavukana icyo cyaha. Njyewe uyu munsi ndakubwira yuko iryo ari ibanga, nakwita inkingi ya mwamba. Uburyo bw'ibi bintu mu miyoborere yabyo, mu buryo bwabo, abo ndavuga abaturuka ku mubi, bashyizeho bwo kugira ngo banakumvishe yuko iteka uri mu cyaha, kugira ngo bakumvishe yuko hari icyo ugomba gukora kugira ngo ukivemo. Nuko bakubwira yuko wavukanye icyaha cy'inkomoko. Umuntu umwe yarakosheje, none ngo bigomba kugera ku rubyaro rwe rwose, ngo kugera ku munsi w'imperuka, ubwo Imana izabicumba imyotsi mu mazuru, amaso yatukuye, indi myotsi iva mu matwi, izamanuka ngo ije guhana, ngo ikaze cyane, ije kurimbura, ije gutwika. Murumva Imana bavuga iyo ari yo? Iyo ngiyo ntayo nzi, nta niyo nkeneye kumenya. Si nkayimenye, iyo ntayo, iyo ngiyo ni se bavuga. Ni se ubabyara. Iyo ntabwo ari Imana yaremye ibintu ngo izabisenye. Iyo ntabwo ari Imana yaremye umusozi ishyiraho ibiti bihumeka bigutwara umwuka mubi bikaguha umwiza, izaza kubisenya. Ntabwo ari Imana yashyize ibicu hejuru yawe bizajya bikuviramo imvura ugatuma weza, izaza kubisenya. Ahubwo uzabidurumbanya niwe ngiye kukubwira, kandi muri kumwe, muricaranye uyu munsi, muragendana. Pardon. Gusa nsubiye inyuma. Inyigisho yuko mwese mwavukanye icyaha cy'inkomoko, it's a fake news, cyangwa se ntanubwo ari news, ahubwo ni inyigisho z'ikinyoma.
izo ni inyigisho z'ikinyoma. Muri iyo nzira ibitabo byose bikubwira yuko icyaha ari gatozi, umuntu azira icyaha cye, ko umwana atazazira icyaha cya se. Ariko muri iyo nzira akakubwira ko ngo Imana ihana umuntu icyaha cye kikagera ku bana, abuzukuru n'ubuvivi. Bavandimwe, aho nahereye mu nzira ijyanye n'iby'amadini. Impamvu bakubwiye yuko icyo cyaha cy'inkomoko ugifite ni ukugira ngo iteka uhore mu nzu yabo ushaka uburyo cyakuvaho, uhore wicuza, uhore ubabaye, uhore ufite ubwoba. Ariko abo ngabo ni ababyawe na Lusiferi na Lilith. Nababwiye ko nzakora ikiganiro n'inyigisho kuri Lusiferi by'umwihariko, nkakora n'ikindi kuri Lilith, nkakora n'ibindi byinshi kuri Yesu Kristo w'ukuri, nkakora n'ibindi byinshi bitatu ku witwa Melkisedek, umutambyi w'Uwiteka Imana Nyiringabo uhoraho ibihe byose. Hazavuga no ku cyitwa Christus Ordo, batajya bababwira l'ordre christique twese tunyuramo yo mu ijuru, itari umuntu ahubwo ari inzira, itari umuntu ahubwo ari ukumenya ukuri bagahabwa ubugingo. Iyo ordre christique ntayo bababwira, ariko barayizi. Uwo ni umuhamagaro w'umwana w'Imana wese, atari ukuvuga ngo umuyisilamu, ngo umukristo, ngo umuki, ngo umuki. Uyu munsi nje kubabwira uburyo bw'ibyo bintu. Bahereye mu idini rero bahashyira ikinyoma, hanyuma inganda zakoraga intwaro ziha abari bambaye amakanzu baje kuvuga ivanjiri imbunda za masotera, hanyuma baraza baraduteranya. Bamaze kuduteranya by'umwihariko hano mu Rwanda icyavuyemo mwarakibonye, ariko imbunda yari yinjiye kandi itazongera gusohoka, kandi yazanywe n'uwaruzanye icyitwa ijambo ry'Imana. Uwo munsi ivanguramoko ryaraje rizanywe n'uwazanye ijambo ry'Imana. Mu gihe bari bamaze guteranya abantu, inganda zikora imiti zari ziri hafi ziteguye kugira ngo nimumara kumarana baze bavure inkomere, hanyuma imiti yabo igurwe. Mu nzira yo guteranya umwana w'umuntu, inganda zikora intwaro zakoraga intwaro zikaziha ubwoko bumwe, bati uriya arenda kukwica, bakohereza undi muzungu udahuje ubwoko bumwe na wa wundi akaza kukubwira ibanga ry'ukuriya nawe agiye kukwica, ko nawe ukeneye intwaro nawe ukazigura. Hanyuma barangiza bagategura ikibuga neza, inzego z'iperereza zabo zikitwa ko ziri gushaka amakuru akomeye y'ibintu bigiye kuba ko bashaka kubamana, maze mukazahurira hariya hagati mufite intwaro ubundi rukambikana. Ngibyo ibyo turimo n'uyu munsi. Nuko inganda zabo zikora za shitingi zikaba zazigejeje muri za Kongo na hehe, inganda zabo zikora imiti nuko, zikora ibiryo biroze nuko, ugahunga wagera hariya ugasanga shitingi zarateguwe kera n'ibiryo biroze n'abagomba kuroga bahageze kera.
Uko nguko bana b'Imana bagira ngo muzahaguruke muve mu gihugu cyanyu muhunge mwerere mujye hirya no hino hanyuma n'abakeya bagisigayemo bakagira uburyo babateranya kugira ngo bongere barwane bagende babarandura muhungira mu bihugu byabo babashushikisha ikitwa kubaha ubwenegihugu ndivuze kuvugaho hanyuma mwicare murije muranduke Afrika irimo ubutunzi butagereranywa uwiteka iso imana yo mwijuru yashize muri Afrika babone uko babugeraho babategeke uko abantu bari kugwa mu mato baca za Itali na Espagne bajya mu Buraya n'ukuntu babafata bakabashyira muri za Libya bakababaga bakabavanamo inyama ariko bagaca abandi bakagenda abantu bagasarira kujya za Buraya na Amerika n'uburyo bukwereka uburyo ubwonko bwacu bwangijwe nkiraho mbivugeho umunsi intambara barimo bategura zo koreka abana b'abantu zizatangira ufite ibara ry'igihugu cye ndavuga umwera cyangwa se umuzungu azinjira muri iyo myobo bateguye ubwo bwihisho bwashyizweho mu bihugu by'i Buraya no muri Amerika mujya mwumva bazihishamo mu gihe cy'intambara ya gatatu y'isi yose murabizi ko bahateguye izo za kashe suterene kubwihisha bwo bashyizeho n'ibiryo n'ibikindi byo guhumekeramo ku byo bashobora kumara ngo imyaka runaka hejuru haba intambara abandi baturage bahishe munsi ndagira ngo mbahishurire neza yuko nta ufite ibara ry'umukara uzinjira muri ubwo bwihisho icyo kintu bavandimwe mu gifate nk'ubuhanuzi icyo gihe nikiba muzabyibuke icyo gihe nikiba muzabyibuke icyo gihe nikiba nibwo abiziritse kunyigisho z'ibinyoma bazaba bari yo ngiyo bazamenya icyo bahagazemo ariko isera total kazaba kabarengeyeho mu gihe intambara ibihugu by'ibihangange birimo bitegura zizaba zigeze kugira ngo bextermine umuntu bazafata ubwoko bwabo batoranyijwe bafite uburyo babatoranya barahari babashyire muri ya myobo abandi bafata ibyogajuru bajye hejuru mu masi bazaba baratoranyije isi bayoreke kugira ngo wa wundi witwa ko ari umwana w'Imana banga agere mu bwihebe abenshi biyahure abenshi bahakana Imana bayituke ariko babandi abana b'umubi abana ba Lusiferi na Lilith nibo bayobora ibyo byogajuru nibyo bakoresha ibyo bigo bikora ibyo gajuru nibo barimo bakora intwaro nibo bayoboye amadini nibo babazengurutse bagenda bubaka ibintu bihakana imikorere y'Uwiteka Imana nyiringabo data utubyara bakaza bakubaka ikiyaga guzareke za artificial lake bagashyira hariya ibyo ni ukugaya ibiyaga Uwiteka yaremye bagashyiraho ngo ibindi ariko birangira abantu ariho biyahurira barimo bararema aho muziyahurira mu gihe cy'ububabare nibyo byanditse ngo hazabaho igihe cy'ububabare butegeze kubaho nibyo bivuga ngo nimusohoke muri iyo miyoborere y'ibyo bintu muri ubwo buryo bw'ibyo bintu nimusohokemo ariko kumva kuri bamwe biracyari kure bavandimwe ndagira ngo mbabwire ngo uwo wazanye iryo dini niwe wazanye izo ntwaro niwe ukora imiti ituma mugabanya imbyaro hanyuma abanyamadini baregesha yuko kugabanya urubyaro bikwiye ariko igitabo bafite mu ntoki cyanditsemo itegeko Uwiteka yahaye ngo umuntu amubwira ngo ni mubyare mwororoke musandare mugwire isi cyane kumubyare cyane mwororoke cyane ni ryari mwigeze musanga isi yuzuye ni ryari mutangiye kugirira Imana impuwe yuko mwaba muyivuna se mukavuka muri bacyaya ngo kugira ngo mutuzurise mwayuzuye hehe mwayuzuye ryari intambara zanyu mu bugome bwanyu mu gihe cyanyu zabemerera kuba benshi se ese izo ntambara ntabwo zihagije mu kubagabanya ayo ma genocide ntabwo ahagije mu kubagabanya
none mwiteje inshinge mu maboko mwarifungishije burundu abana banyu murabateza autisme muri izo nkingo ntabwo mfite ubwoba bwo kuvuga ko inkingo ari ikinyoma ari n'uburozi et je suis prêt à le défendre nzi neza ko iki ari ikintu gikaze mvuze kandi nkivuze mbizi bana b'Imana muri mwebwe mufitemo abaganga nimugira ukuri mu gihe cyanyu nimupime inkingo murebe degree ya mercure irimo uko ingana nimurebe indwara ya autisme aho yaturutse nimurebe inkingo ibyo zikora mu bana banyu hanyuma mugerekeho n'izindi bazanye murimo mushyira ngo mu nkondo z'umura bintu ntazi n'ibyari byo ese kanseri y'inkondo y'umura murayihumeka ku buryo muyikingira itaraza ese iva hehe ko mutajya mwibaza hiva bayibakingira iva hese ubwo nubahakana mana niyo mpamvu babwira ngo nimukingize abana banyu bigasingira kwikingiza inkondo y'umura nuko hepatite irakozwe iramanutse ni umwikingize hepatite ngo niko muri buyirware cyane nuko mubabajwe no kudata umubiri ariko barimo barawubatesha byiza cyane mu muhamagaro wabo mu buryo bwabo n'abahanga araho byanditse ngo ni koko abana b'isi mu mibanire yabo n'abanyabwenge ngo kandi barusha ubwenge abana b'urumuri abana b'Imana barasinziriye ngo baragendera mu kigare ibintu birimo birabakorerwa imbere ariko ntabwo babibona industrie pharmaceutique nizo nganda za mbere zose z'uburozi zabayeho kuri isi za institut zakoze imiti nibo baruzi ba mbere babayeho bagenzi banjye nimufate ibitabo musome nimurebe amashyirahamwe ya anti-vaccin araho ngaho iburaya nimurebe ibintu bimaze iminsi bibera mu Bufaransa no mu Butaliyani ku bijyanye na vaccin nimusome nimurebe ibiri kuba muri aho biri kubera nimumenye ukuri bavandimwe inyigisho y'uyu munsi ntago naje gusebanya ndimo ndabwira umwana w'Imana ngo uhagaze mu kinyoma uzengurutswe n'ikinyoma kandi baragukoresha iki tukaguhakana Imana kugira ngo barebe ko nawe wagwa mu murari wabo w'abana b'umubi ibyo byose utagira ngo hari ikindi bigamije no kuguhindura umwana w'umubi nicyo bashaka ntago bashaka kuzagenda bonyine ngo ingaruka z'ibyabo nizibageraho wowe ugire amahoro ntabwo babishaka ndabaha urugero barakora umunyu bakawugira mwiza cyane ngo ni rafine kakaza kanyerera ari agafu ukakarya witwa kuri umuzungu wahashya waguze nezo money tutogure uribeshya barungo baraguha umunyu w'uburozi narabivuze ku bintu binde byera by'uburozi navuzemo umunyu wera navuzemo isukari y'umweru navuzemo ifarini navuzemo nibyo bintu byera by'amata biri mu bipapuro ubwo n'uburozi n'ibintu binde bigiye kubamara bibatera imitima imyijima tension arterie zikazamuka impyiko zibamare zibore hanyuma za nganda z'imiti zihagaze zirindiriye ko mubora mukajya kugura imiti kabarangiza maze kuvura abantu bangahe se umwijima wari waraboze siroze zabamaze siroze ntimuzi cyari cyo se siroze ntimuzi cyari cyo amase iyo kanseri y'umwijima ko ikirase ko mpa abantu imiti ivuye mu bimera
itaguze n'ibihumbi ijana kandi umwijima ukagaruka urushwima rukagenda murakeka ko ari uko ndusha abandi ubwenge se ahubwo ni uko Uwiteka yampaye guhagarara ahakwiye mu gihe gikwiye no mu buryo bukwiye nkabona igikwiye nicyo ndi kubaha ni nacyo nzazira bavandimwe mwahindukiye mwokabyarana mwarebye ikinyuma kibakikije hanyuma mukarwana ku bugingo bwanyu nimurwane ku bugingo bwanyu bigishoboka hanyuma tagira ngo nerekeze ku kintu gikomeye bana b'Imana mwibuka ivuko ryanyu igihe kije kigiye kuba icy'umubabaro ibyo bihugu by'Iburaya na Amerika birimo birategura intambara ibyo bihugu by'ibihangange byitwa ko byangana ariko byose bijya umugambi imwe wo gucuruza abana b'abantu bakabakorera imiti iyi n'iyi bakabakorera inkingo izi n'izi hanyuma zikaza kugeragezwa bana b'Imana hano turi mu kadomo niko bakunda kwita mu Rwanda uwumva yumve hano bahita mu kadomo ariko ako kadomo niko kaberamo ibibaho byose niko gahagurukiramo ibibaho byose niko amageragezwa yose ahagurukiramo uwumva yumve ntabwo ndenzaho ndacyakeneye kuvuga ijambo ry'Uwiteka abazungu bakoze muri CIA basobanuye uburyo baje muri za Zimbabwe baza muri Zangora muri Congo Kinshasa I Burundi no mu Rwanda bazanye inkingo ariko batera abantu sida umwajenti wa CIA ejo bundi agiye gupfa muri 2019 yasabye imbabazi ari kwa muganga aravuga ati igihe cyanjye cyo kugenda cyageze reka no kujyana iki kintu ati nari umusirikare ariko naje nambaye itaburiya y'abaganga twanduje abantu sida ati mumenye ukuri ati izo nkingo zose zifite icyo zihetse arabivuga video irahari ariko baraturangije ku buryo kubibona no kubimenya no kubisohokamo byaratunaniye murumva aho tugeze mushobora kuba mwumvira ingero atari ijambo ry'Imana ariko nta jambo ry'Imana muzahora naryo rimeze nk'iringiri noneho ndababwira so system dushoze ndababwira uburyo bw'imiyoborere y'ibyo bintu bibakikije ibyo bintu byose ni ikinyoma cyo kubayobya ngo babajyane bagusha mu rwobo mugwe mu bwihebe muhakane isobo mu ijuru kubera umubabaro barazana kondomu bagashyiramo amavuta azatuma impyiko zawe n'intanga zawe binyerera impyiko zawe zangirike igihe cyo gushaka umwana ushaka umwana umugure utane n'umugore wa mbere utane n'uwa kabiri izo divorce nizo bashaka kugira ngo hazabeho abazabyara mu buryo bw'uburaya aba bagore bajye kubyarana ahandi babyareza amayibobo ntimuzongere kugira umuryango muzima za mikrojino za zindi mwajyaga munywa za contraceptive nta burozi bwaruse ibyo ngibyo nibwo abana b'amadebire batangiye kuvuka hanyuma abana b'amadebiri bamaze kuvuka abanyedini babwira yuko abo bana batewe n'abazimu ngo babaso akakubwira ko iso wabayeho agukunda yageze hakurya akakwanga akaba ari gugutera akaba ashaka kukwica ko yabaye umuzimu hanyuma bakakubwira gusenga ise Aburahamu cyangwa Yakobo cyangwa Isaka ukamenya ibisekuru bya Yesu ukamenya n'ibya Aburahamu ukamenya n'ibya Dawidi ukamenya n'ibya nde ariko wowe ntushobora kurenga n'ibisekuru bibiri bitatu usubira inyuma umenya aho waturutse negative byarakunaniye urirwa ibitabo bivuga amasekuru y'abandi bivuga ko uri umunyamahanga kuri abo ngabo kutazigera umera nkabo ariko warangiza ngo ndi umuheburayo nyabaki
ntabwo mwari mwabona inyaga yisunga umwobo itana kwinjiramo. Niyo shusho iriho kuri mwebwe. Murisunga ibitari byanyu bitazabakira, bitazabemera, kandi mutazapfa mugezeho, usibye kubavana mu kwitwa abana b'Imana, mugahakana Imana y'ukuri, ngarangiza mugakurikira icyo nyuma mukakukibwa inyuma. Barashaka kubandarika imirambo yanyu ikazandagara ku isi, mugapfana umubabaro. Iyo ni ryo jambo rivuga ngo muzasinzirana umubabaro. Hindukira. Ibitabo byose byarakubwiye ngo kunda mugenzi wawe nk'uko bikunda. Ariko se wowe urikunda, uriyizi se, imenye. Numara kwimenya se urikunda, numara kwikunda se urakunda na mugenzi wawe. Urareba kure. Ntabwo washoboye guhinga isambu ya so, ariko wagiye guheba umukecuru imyaka 90 kugira ngo ubone amafaranga. None ushaje wimuka buri munsi bakujyana haba kujyana haba kujyana haba kujyana ahangaha iwanyu hari aho ngaho wananiwe kuhubaka akazu uzaza gusaziramo. Niyo mpamvu no kugaruka bizakunanira. Bazakujyana muri sanatoriyo muzaho ngaho wasaze waturubuye uzafutuka Imana isu. Kanimwere kuri mante. Iyaba uko kantembamo ariko ijambo ry'Uwiteka ryabatembagamo. Uwiteka riherekeresha imbaraga ze. Bana b'Imana mureke mbabwire. Barimo barabatega imitego yo kugira ngo mube mu bwihebe. Hanyuma mutangire mujye muvuga ngo Imana ni ingome. Nababwiye akagapfukamunwa muri majinwari icyo kakavuga kavuga guhakana Imana. Nimuhindukire muve muri yo systeme de choses. Ababishoboye nimugaruke mu bihugu byanyu mwaturutsemo. Niba mubona igihe gikwiye, niba kidakwiye cyo mvuga muracyumva. Niba mubona igihe kidakwiye nimutangire mwubake iwanyu, hanyuma mu gihe gikwiye muzaze mugira icyo muhasanga, muzasazire iwanyu, mujye mu mwimerere wanyu. Abo bazungu nibihinda mu myobo bihisha izo bomba atomike bazaba batangiye guterana kugira ngo bamare babandi babeshye ko bahaye ubwenegihugu, babasigaye babandaritse hanze mu mazu, nabo bigiriye mu myobo. Icyo gihe nimubona bigegereje muzabashe gutaha, muze muri twatuza umwubatsi wanyu. Hanyuma imisozi iri muri Afrika n'amashyamba bizabahisha, hamba barimburane nk'uko bakora imiti iyi n'iyi, bakakora za mikrobe nk'izo za COVID zarangiza zikaba aribo zimara. Ni nako babahisha yuko ari mwebwe Imana yatangiriyeho kurema mwebwe abirabura, niko babahisha yuko paradizo yari muri Afrika, niko babahisha byinshi, niko bababwiye ko aribo bwoko bw'Imana, ko mwe muri abanyamahanga mukajya kwisomba aho ngaho. Murakaba igishushungwe akajya kwisomba ngo murange ngo ndi umuheburayo, ngo niba utari umunyarwanda uvutse uri buri uza mu muheburayo ute? Ngo ni mu buryo bw'umwuka umwuka nyabaki bajya kukwigisha Imana irimbura yica mu gitondo na nimugoroba. Ariko mwaretse kwiyobagiza. Rero intego y'iki kiganiro ndagira ngo nkubwire ngo ibyo byose bigukikije ni ikinyoma. None ubwo ari ikinyoma nkora iki? Hindukira wubake ubugingo bwawe. Hindukira urebe aho witandukanyije n'Uwiteka Imana nyiringabo, uhubake. Urahubaka ute? Konda mugenzi wawe nk'uko bikunda. Sibura amayira. Imiryango yanyu yaranganye. Fata abana basigaye bakeya, bajyane ku mavuko, bicare botse ibijumba, bicare bateke nyirankono, bakore ku butaka hasi bicare, bafate energie vitale iva mu butaka bw'iwabo, bagira impagarike, bagira ubugingo muri bo. Niba igihe kidakwiye ko uha ugaruka ubaka, ujye usimbuka n'indege, uze batangiye kuzifunga indege nyine,
hari igihe hazaza n'icyorezo kizajya kibabwira yuko ugomba guhagarara ahantu iminota 30, hanyuma ukagenda hashize 5 ukagera ugahagarara gutyo gutyo. Ibintu byose bigiye kuba condition, bizaba conditionne ku buryo uzajya ugenda utya, ukicara utya, ugahumeka utya, byose bagiye kubashyira mu kantu keza cyane kaka, naba byita ngo nakadeye kakagunira baba kwiteremo bien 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 bien, nabya bitabo babashukishije ko bizabajyana mu ijuru mubifite, naza nyigisho z'ibinyoma muzifite, naya mana y'ikinyoma muri kumwe, mugende mugwengaze muvunike mufatwe, hindukira uba ku rukundo, shaka imana muri mugenzi wawe ngaho aho iri. Nugira mugenzi wawe neza uzagira umunezero utagurwa nayo mayetaje muharanira mupfa mutanabonye. Uririrwa mu mashyaka, uririrwa muri politiki, ukuri kuragushingukamo ugahinduka igishushungwe ukaba mubi ureba, hanyuma ariko nayo warangiza ukagirwa mubi nawe ukarangirwa cyangwa ukarangizwa. Ntabwo uri kubona yuko nta politiki y'isi ijyana umuntu mu ijuru. Ngiye munsi naje kukubwira politiki nziza, hindukira ukore iby'urukundo, hindukira hindukira hindukira, ntabwo bizagushobokera gukunda Imana utabonye, warananiwe gukunda mugenzi wawe ureba iruhande rwawe. Fata kuri uwo mufuka w'umuceri vanaho ibiro 2, fata ku bishyimbo vanaho ibiro 2, fata kuri ijerekani y'amavuta cyangwa kuri izo litiro 10 z'amavuta cyangwa izo 5 vanaho litiro 2, fata ku isukari, fata ku munyu, nyaruka hahandi hepfo kuri wa muntu muturanye, mushyira ibyo kurya uvuga ukuntu umutima wawe ucya. Ibyo ngibyo ntibishira utishimye, nzaba mvuga ikinyoma. Ngo natuye mu rusengero, uraturi isibika krode ikurusha amafaranga. Hazacuwambaye my friend, ariko nicyo azaba yambaye nacyo ushobora kuzakimwaka. Intwari zarananiwe, intwarane zizakishamo imbaraga. Nimuhindukire turwane intambara yacu ya nyuma y'ukuri, nimuhindukire. Intwari zirarwana zigatsinda zigataha, ariko iyo bavuze ko intwari noneho zananiwe, intwarane ni iyihe? Intwarane ngo zigishamo imbaraga, kwinjirana mu imbaraga mutagira ngo ni ukundi, ni ukwinjira amaraso yawe akameneka ariko ukinjira, ngo kuko tuzinjira. Iryo ni ibanga ry'ukuri cy'inzira nyayo cy'ubugingo busigaye. Inzira yo gutabarwa k'ubugingo bwanyu niyo ngiyo. Muri intwarane muzagishamo imbaraga cyangwa ntabwo muzajyamo, full stop. Nuko bimeze. Bana b'Imana, wabaha kurunguruka uburyo umuntu wigize umugome, umuntu wiguriye gukora ibibi, icyabaha kurunguruka hakurya y'ubuzima uburyo aba ababaye areba ibyo yari arimo, yashutswe. Mwasaba Uwiteka kugaruka iminota 2 mugakora ibyiza. Abari mu muhamagaro wa se ariwe Lusiferi na Liliti bo bazi ko batazigera bacika ibyabo, kuko imico ibagize iberekeza ku kibi. Niyo mpamvu bashaka kugira ngo uwitwa umwana w'Imana wese bamukoyorane n'ububi bwabo bajyane nawe. Nicyo barimo bagukora mu nzira zabo zose zibigukikije biri hano hanze byose. Ibyo birimo bakora byose no kugira ngo bakurimbure. Sohoka, simbuka, itaze muvandimwe, reba ibyo uhagazemo. Ibyo ukubaza Imana ibintu nkaho ari umubankiye wawe, ahubwo byuka wibaza ibyo urimo wowe. Ni Imana ikomeye, ntabwo ukwiye ku, ni Imana ikomeye,
ufite ububasha bukaze cyane n'Imana, ariko wowe wagiye kuri Imana nawe ufite ubwo bubasha, ahubwo baguhinduye igishushungwe usigara birukanka ku mana z'amashusho ziri aho ngaho. Abana b'abantu b'ubungubu muzi yuko Yesu Kristo afite iriya shusho mujya mubona hariya, bafashe umuhungu w'umwongereza aho ngaho, umwe waririmbye ya ndirimbo wo mu ya orchestra yitwa BGs, wa muhungu ubamo w'umutinga nyine wakinnye filimi za Yesu. Abantu bose bazi yuko Yesu afite iriya shusho y'uriya muhungu. Ubundi mu myaka ishize yashatse gukina filimi y'ubutinganyi, umupapa wari uriho amuha amafaranga kugira ngo atayikina. Aba BGs ntimo bazi se? Kagahungu kari wakambaye imipantaro y'umweru gafite ijwi nk'iry'abakobwa, si ko kakinnye filimi ya Yesu se? Sagatinganye se? Ariko ubu ngubu mu mitwe y'abirabura bazi yuko Yesu asa kuriya umutinganyi, hanyuma bagakora n'amashusho ariho uwo muntu w'imisatsi miremire n'ubwo bwanwa umeze neza ukuntu nuko. Dore Yesu ubundi mukaremamo amashusho ahabajwe ahabumbwe n'ahari mu bipapuro. Dore Yesu, dore Imana, mwamushyize no ku Mana. Yohana 17 ati nabahaye ubugingo buhoraho, ati ubundi bwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari we Mana yonyine, bakamenya n'uwo watumye Yesu Kristo. Mukahasoma mukahacaho mukahimba mukogeza ikipe zidahari, muzogeza mu kagare. Niba Yesu aravuze ngo ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari we Mana yonyine, icyo yavugaga muracyumva? Kuki nta kindi yavuze? Nicyo nari mfite cyo kubaha muri iki gitondo, kibanyure nk'abana b'Imana, nk'ikibanyure nk'abana ba Lusiferi, bana b'Uwiteka Mana Nyiringabo. Uwiteka abaha umugisha abarinde, Uwiteka Imana Nyiringabo abaha umugisha abamurikishije mu maso he abagirire neza, Uwiteka Imana Nyiringabo umwami nyiribihe ise wifite imyuka byose abaha umugisha abarebe neza abahe amahoro. Mwirwane amahoro.